Ah, Chéri, oui. Gira vuba. Uragenda? Ngiye kugenda, warantegereje mu kazi. Mbese ibyo kote utarikoze? Ikote? Yega, ibi ngibi ntabwo mba ndi kubyitaho, ko narakuzanye ngo urabimenye byose mukunzi. Kubyibuha ni ukuri kungaburira neza, sibyo? Byose birimo. Byose birimo. Bo wirirwe. Yego. Akazi keza. Yeah. Nkwereke. Hamagarira umuchéri wanjye. Ugiye sinzigera ngukunda paka. Allo? Oui. Umeze ute chou? Umva, kiragiye. Sinjye kivuye hano guturuka mu gitondo, nari ndi kwibaza ukuntu kiragenda ku kazi, ibaza ko cyari kigiye gusiba. Oya, tuza tuza, ndimo naza. Ego. Nanjye ndimo. Kiragiye, ngwino ahubwo, ngwino. Ndimo naza. Ihute, gira vuba. Ihute dukwakwanye, umva ndanagukumbuye. Sawa, ndaje Ihute. mu mwanya. Kiragiye, kanunganye. Ndaje, ndimo naza. Sawa. Zamu! Yego babu. Ngwino hano. Kuza. Uraho babu. Hagarara. Dore n'ukuntu ubusa ukora mu rugo rwanjye. Ubu ngize abashyitsi bakaza bagasanga usa gutya. None se nje ndi mu kazi. Ba mu kazi sibivuga gusa nabi. Umva nkubwire. Hano henda kuza umuntu. Umushitsi? Umwakire neza, umubwire ko mpari. Uri kunyumva? Araba yikorera. Ako, mu bwenge bwawe uratekereza? Babu, none se ndatekereza. Ntabwo wigeze kubura. Oya. Imbere, icyo nakubwiye ni icyo. Mva imbere. Mva imbere, si genda genda. Yayo bimeze gute? Uzanye? Ntabwo yagiye? Ujya arakazi ne? Mabuja se? Mabuja. Ntiwaje mvuye ngo wenda kuza. Musa akari kose ubundi wari ukwigira ibiki? Hehe, ndabona ibyo murerekeje. Bose yagiye. Murabanza nagura n'agafanta mwana. Nyine igira vuba umbwire mwabuja wawe ze hano. Mabuja. Bajaga baragushaka. Ubona gusa ari kibayama. Wewe bari kugushaka. Ninjye bari kugushaka yawe. Madame. Kadegi. Egera vuba hano byaho ngaho tube turaganira. Rwose rwose. Nari ngukumbuye buriya. Amakuru? Acha kigarukora kikugabura. Ah, imeze neza rwose. Nkumbuye. Aha ngaha iwanyu. Gusa ubundi wowe ubundi wazajya utaha kiriya kigira. Kaya kwiwanyu. Ntabwo nahita mukabona, hari amafaranga nyine ya azabonamo wakibayama wacece nyine, hari amafaranga yenda kurengera, hari 10000000 yazabona muri iyi minsi, none ubwo uri kumva nazimusigira? Erega naragukunze rwose. Uri na keza. Nawe ndagukunda. Gusa nyine. Wa iyo usetse numva amasaro ari guseseka. Iyo useka mbona guseka neza. Ubwo nyine tugende, ni wewe ntabwo uri kubyumva. Azajya gupfubura rwose. Tugiye, ihute ihute, bigira ikibazo ariko nta kibazo. Ubwo ni ingupfurwa zanjye baramfubije. Ariko wewe. Boss, boss, urabizi? Bite? Umugore wawe. Ubwo se uri mu biki ngo? Uri mu biki? Byacitse. Ibiki se byacitse? Ibintu byo kwirebera. Iki se? Utambwira ko ari madamu. Naho nje ngo ni Umugore wawe. Ni ukuri se? Ibintu byo kwirebera. Mazi ya teki. Tugende twihute, nihe? Ayiwe! Ahangaha ari kumanga, nje ndebe. We ninde? Mvavuga ko ariko ni umugabo wanjye arataye. None uragenda ute? Uragenda? Ngwino, ngwino. Sinakubwiraga. Ni umugabo wanjye ariko arataye. Baraza kunshindagiza. Uwo muntu wigize umugore wanjye, rebe niyo songa igihe bari kumwe ngo ni umugabo. Yewe. Madamu, madamu, ibyo byawe, umugore muzima ahangaye ufite umwana ungana gutya, Ubwo se yamuranyikira atoka ndabushiri bwawe. Umuntu muje muri kumwe iyo ngiyo mu cyumba, nimusohokane none, musohokane. Ntawe da. Umeze gutyo se uje wifumba? Narinjyana. Ntunanyegere, njye ndavuze ngo mubwira aze. Nda undi muntu muje muri kumwe? Ntawe ariko. Njyewe ntabwo mbyumva, umugore nikoreye amafaranga angana kuriya, ariko ubundi wamuranye iki we? Waretse gusakuza, uwo mugabo uri kuvuga uramubonye wowe ubundi? Tukagira ngo tukabona musa gutyo ngo muri za marayika, kumbi mwarashiririye. Nakubwiye ngo nta. Aho niho wari ugeze? Nakubwiye nta mugabo uri aho. Kwa nyoko. None se wakwinjira ukareba ko hari umugabo uri? Ndamutse ninjiye nkamusangamo? Nta mugabo urimo ariko. Akumerera nabi we amo kaza ko reka nzenje kumwirebera. Si ukuvuze ngo Nta muntu urimo. Avuze ndakunoba we. Nta muntu urimo. Niba ari byakura aho ngaho. Ariko se nyine kazi byumvikane, sibyo? Niko nshanga mubwira we wanyo ugenda kuza utugabo turesha gutya. Uri kurangira nyine mwana. Wageze mu rugo? Wowe ntacyo nagushinja nubwo uri indaya y'umugore wanje. Ntabwo ndi indaya, ntabwo ari indaya uba buriya. Uyu mugore niwe nashinja, aricaye ubandebera njya gukora akantu ngora, kandi akantu ngiye gukora, umva, ndakwiyamye. Reba ukuntu tunywa nseba, reba hano twacungiye, urabona mwana ibeshe ibeshe. Inyana y'induza y'umugore abantu. Chéri wava. Ibyo waturutse. Uyu munyagwa mwa. Mugende, n'ikindi gihe ngo n'undi munsi. Akoze wambabarira koko. Uranyumva mushanzi we? N'undi munsi tuzarabyongera. Urugo rwanjye mwa. Kandi ndaguceka ndarakubita umusenzi w'umugore. Mbabarira madamu. Nakubwiye ngo Oya, ceceka nkubwire, ugeze amaze mvuge n'ukanya uri kwitwarika amayiranga, uri kwitubarika none dore bigenze. Ariko uziko nta nubwo bugira urajya kwitubarika impande y'uriya mugabo yaguze yakwica. Ubu sindajya. Iyo ushaka aho ujya kuba, ukumva ikirenze kuri izo ngibyo, ujye kumwitubarika aho kugurisha kugira ikintu kigendeye kandi Ndagiye.